Ah, Mungu. Mani. Bimeze bite? Yes. Uko wihera kure ku Yesu? Ah, ni guta nyine mbacomotse tu. Bagiye mu kazi se? Ahiye. Guta mba nibye nyine mani nkavuga ati reka nshire ku runiga. Mani, noneho. Nanjye ba boss bagiye. Bagiye. Nta muntu n'umwe uhari mani. Boss ejo yagiye isafari n'umugore. Baragiye. Noneho None ubu urugo niwe wasigaye. ni urwanjye. Icara mu ntebe noneho wisanzuye. Sha. Urugo warusigayeho vraiment. Ewa, byahatari. Oya. Mba mani. Ngwino nkubwire. Cya watintu. None ubu inzu ni iyacu yego. Mani, waje wambaye imyenda isa n'iyanjye bro. Mani, ariko nta nubwo birenze tu. Mba nyine. Urumva? Mfite icyana kigiye kuza kunsura. Urumva mani? Serious mani? Bagiye mba. Mbe bagiye kuza kunsura. Ibaze ndakaze. Noneho nanjye nacuze boss adahari. Avuga ateka mpamagara icyana waje. Ari mpamvu utakinira mani. Kandi ari wowe uri hano wenyine wakinira. Noneho dore ukuntu. Urumva? Noneho umubebe ndamubwira ko hano ari iwanjye. Yesu! Bana cyane kigiye kuza kirampamagaye ndagaswe. Witabye icyana wacu wasaga ari kuri gate. Yes Sherry, Yes, babe. Bimeze bite se? Ni sawa. ugeze he se? Naje ngeze hano hafi y'iwawe. Reka da hano hafi. Oh shit! Oh shit! Kanze ngutege Sherry, kanze ngutege. Okay, sawa. Ye ndi iwanjye rwose ndahari. Kandi mu gasura ndi mu rugo ntazi gukora utuntu ndahari rwose. Jesus is Lord! Ugira ikibazo Sherry, kanze ngutege rwose. Sawa. Bana. Wowe usigaye aha ngaha. Ramba nawe sha. Usigaye aha ngaha nyine tegura aha ngaha muri salomani. Bafashe mani gukure. Ayo mabuja nawe yasize imyenda y'abana hano. Turagura utuntu twose mani. Fasha mani. Kamaze igihe ngiye gutega baby bro. Mani ngende ndebe cyane. Sheri waje se? Yesu! Ni cyane. Bite? Sawa, ni sawa. Meze neza. Yego. Maze Tugende ndagashonje. Watetse? Watetse? ntugire ikibazo mfite kadogo. Okay. Mfite kadogo rumeze ute se? Se kuba nanutse? Yeah, kuko mba ndi muri weekend nyine ngura agasiporo kuko nihaye ibintu byo kuzajya nirirwa n'ibya Jya uterura ibyuma uzahe bogari ngiye kunama bogari. Urakunze ugaho ngaho. Oya gutya Sheri nta kibazo rwose. Sheri. Karibu. Kuko maranje. Karibu. Maranje. Ibintu byose ngomba kuzajya mbihindura. Harasa neza pe. Karibu Sheri. Merci. Si wanjye sinayihaye. Sanzure. Sanzure rwose. Mwana warahindutse sinari mbaherutse. Eda. Gukumbuye maze. Nawe nyitera isoni. Nta kibazo se. Maze noneho witeye agafuresheri. Singufite sego unyitayeho. Unyitaho byasa. Abakire turya neza. Yes. Ni ibi ngibi bigaragaza abakire turya neza rwose. Cyane rwose. Abakire turya neza, ikibazo nyine bijyanye n'amafaranga. Ariko bino bijyanye. Icyana we. Nuko bijyana muri salo. Mbega umuvuna muheto urya neza. Inzara. Ejo nubona Shingisha. imodoka zawe. Okay, urakoze. Nzabikora Sheri. Urakoze. Hano ni karibu. Sheri, kamuhamagare kadogo nyine adukorere akantu ko kurya. Kado! Kado! Kuki umuntu aguhamagara ntiwumve? Kado. Yes. Bite sha? Sawa. Chéri, uyicara hariya. Hagarara aho ngaho. Chéri, urashaka ko wakuzanira iki? Ndashira amazi yo kunywa. Amazi sha, umukobwa mwiza nk'uriya mu mazi sha. Kuri ibyo bakubwiye jya uvana amagambo hano. Barakubwira ibyo uzana ukazana utuba. Gira vuba se gerageza. Mpugurure cya panashi. Nsiga mvuga nawe ukavuga. Genda umuzanire. Chéri, ndebera nyine. Ibi abakozi b'iyi minsi. Nakunda amazi niyo nshaka. Kaba kagira utugambo utugambo utugambo. Kagira utugambo. Dore mu itasi cyangwa mu gikombe cya plastique. Chéri wanjye niwo kumwera muri plastique. Nyumvire. Jesus is Lord. Nuko nazana yo mu ijage sha. Nzi kuki utazanye mu ijage. Hano se ni nyasuka arasubiramo. She what? Nyumvira nyine. Mani, wajya iwawe cyangwa rekera rekera genda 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 genda. Chéri, agukora agaki ko kurya. Ku mazi ngiye kwiza. Urahazi. Wirwanize, wirwaneho. Genda ujye mu gikoni wambesiriwe. Tegwe amazi rwose. Ariko ntabwo nabura akantu njya gukora mu gikoni. Cyangwa ibyo nakora nk'akareti cyangwa akantu gasosi ubu ntabwo wagera hano ngo kire nkanjye ukava hano nta kintu uriye. Ariho kabona. Yes. Kanzi chéri. Sawa. Bisous. Chéri, ndagukunda ni ukuri. Nawe ndagukunda. Ka kantu kagusize wenyine wicaye muri salo vraiment. She what? Mbega akantu ka fake kweri. Ubusiri bumwe byakwisheshe. Hey! Ntabwo nkiganiririza. Oh shit! Oh shit! Amakuru se. Njyewe nitwa nk'ibisanzwe Gikasha. Ya, ndabona umeze neza urakeye cyane kabisa. Mvune muheto kuko andushije. Ngo umeze ute se? Umeze neza cyane ndakuzi. Murakoze. Kurushaho ni cyiza. Ariko umukozi ni wowe mukozi wa hano? Ah, usubira kubona uriya yankoresha vuba. Kubera iki? Ntabwo yankoresha. Uriya ni umukozi wanjye mba ndi kugira nyine mba nanze kumwicira isoko nyine gutyo. Are you serious? Yes, for sure. Uriya ni umukozi wa hano? Uriya ni umukozi wanjye. Uzi imyaka tumara mbwira ko uri boss wa hano? Niwe boss wawe. Gusa ubu narindi ndabona ndi boss. Uriya ni umukozi wanjye gutya ikimenyi umenya igiye mu gikari. Wakirebera mu makara. Akabasore b'iki gihe kuki mubeshya? Mu makara niho wamusanga. Njye ndi njye boss w'aha hose n'iwanjye urumva. Amamodoka ndayafite. Oh shit! N'imodoka? Si contact. No. Ndi umukire rwose. Uriya ni umukozi wanjye. Okay. Ndabona nakwikundiye maze. Si ubundi mbere yanakwakirije amazi. Ariko njyewe nakugurana cya basoka. Ubundi niwe bankeneye. Niwe mba nshaka. Wowe ubundi nta n'impamvu yo kwiteza utuntu tw'udukozi. Ubundi amazi. No wari unabizi. Si wumva se. Kubera ko mwubaha nanze kumugora. Ubundi kariya ni agakozi kanjye urumva. Reba nk'impeta mba mpagaze. Iyi ngiyi igura idolari. Nanjye uzayingurire. Iyi ngiyi se. Ntanayiguha. Oh shit! Oh shit! Urakoze cyane. Mwereke ko nanamurenze. Akira. Wow. Kananayikwambika. She what? Buriya toto. Urakoze uzi ko ari zahabu we. Toto cyane. Harya ngo uko nitwa? Ngo uko nitwa? Nyibutsa. Nitwa Vanessa. Vanessa akazina keza cyane. Urakoze. Nanagukunze. Nanjye ndagukunze cyane. Cyane cyiza gutya kweri. Se yagukurusha iki? Nimba ari umukozi ahita umwirukana. Ahubwo byihuse. Uzahita Ni umwirukana. gute yanasuzuguye ngira umukozi we? Gusa nyine reka nkwisubira akantu. Mbabarira unkorere umunsi, nanjye icyo wifuza cyose ndakiguha. Iki nagukorera? Nta na kimwe. Ntacyo. Mama. Kiragiye hera, kiragiye ahubwo. She what? Chéri. Oh shit! Zabaye. Jesu! Muvuye barangije kukugira Pregnant? Mani, ibi ni ibiki ukoze? Ibihe? Ibi ni ibiki ukoze? Muri se wowe ni ibiki? Namenye ko wari umukozi. Imenya ko uri umukozi ushaka uti. Umva mani nkubwire, umva, reka nkubwire. Iki? Wari waje kunsura. Inde? Uri Uri umukozi kusetsa. petit yawe. Wari waje kunsura, chéri wanjye baraje none utangiye kumurya nguwa. Tusohoka ujya iwanjye, gira vuba. Ngakura ka. Dusohokera mu rugo. Ubundi wowe urasa n'abakozi. Umva. Ay, Mama, ndakura. oya, nasohoke muri uru rugo. Hasohoke wowe, hasohoke wowe. Kanze mpamagare boss, kanze mpamagare boss, kanze mpamagare boss, kanze mpamagare boss, kanze mubwire noneho wigi. Ntabwo kuri boss. Kanze muhamagare. Baye nde? Ah, hello. Boss, hano cya gihungu tujya tugendana kiri gusambanira mu nzu yawe. Jesu! Cyaje hano, cyazanye n'indaya mu nzu yawe. Hey! Mubwira azi yihute, ndabakingiranyemo hano, nabakingira, bari kunkubita. Boss, boss. Kinige.